Fanny. Karame Kiroso. Umeze ute se? Umeze neza. Amashuri urayatoye, urayarangije? Umva, ubu ndayashoboye, sinjye wahera. Ya, uyu ni umufasha wanjye, bamwita Mireille. Ubu rero asigaye nitwa Papa Karimunda. Ese Kiro, washatse ryari? Kagira inkuru. Yampaye, maze iminsi, dore ubu ngubu afite amezi aya mu nda, amezi 4, nsigaye nitwa Papa Karimunda. Ndabona ari n'umusirimu di. Papa Karimu, ndumva bigiye kuza. Rwose bye ni umuntu w'umugabo. Imazemo amezi aya. Kandi tukigana nabonaga uri nuza wironi iri aho. Ubugabo bwanjye rwose buba bwagize rwose. Reka numve ko umwana ari guhumeka. Mwana umuntu ukigekara nawe, ndumva agiye gusohoka. Kuki unukira umwana igikara? Chérie, none se ndanuka urimo igenda uko? Umuntu ukigekara ahita Nyine avuga. kubera Avuze ari mu nda, no papa ntukigekara. Ugiye batavuka. Nyine abantu Ntabyo ndi kumva se kandi iki? Umwana uri mu nda we arabyumvishe ko asa n'uko igikara. Chérie, umwana azavuka afite amahane, chérie, cyangwa yumvise umwuka atari, cyangwa se uwanjye, chérie, akaba yumvise umwuka utari papa we. Ariko nawe ujya unukira igikara nkihangana, none n'umwana arabyumvishe. Kandi atari uko igikara, kuva twigana kugeza n'isa nta gikara. Ubwo ntabwo nukirwa, madamu. Wenda ni ukigikara, ariko Kiroso ntabwo ari uko igikara pe. Kuba umwana abyumvishe, udutsi twe n'utwanjye birakorana, nyongorera ngo papa munukiye igikara. Ego yawe. Umwana yemeje kuri se, reka nigendere. Umugore washatse ni gati niko kiri. Jewe none se indani niko nugu nditangiye kumugwa nabi? Sindi ngana ko ari gukabiriza kuri iyi. Ariko ni uwanjye, kuko nyimutera nabyumvise. Yego, kuba umugore ukabiriza inda baje ni kangiye nabyo muri rugo. Yego kuma. Yego kubyaha birakomeye. Ubwo akabiriza inda ingana kuri iyi. Iriya nda ni iyanjye rwose. Njye imbaraga nakoresheje zose mutera inda ndazizi. Uriya mwana ni uwanjye, nubwo ari kuvuga ngo ndi kumunukira igikara. Yego niko se. Kuriya mugore umenya ari inkunguzi.